iyo ndi kumutera umva nkubwire iyo ndi kumutera namunogereje amazi ahita yizana ayo mazi aturukahe aturukanye mu kibuno nkadumba rwose burya amazi yaturuka mu ruhara rwe aturuka mu mutwe nagucukura rwose amazi akaza nega ubungu bakigeze abuna ubungu bwo nako bakigizweho ngo ngira ama nakugira nuko wakugira mu bagabo ukazaje barongora ukazaje barongora rwose mu gutwi no mukanwa mugaterana indimi mukaterana zatirirangano hose yewe dumba wanje ndumva umushukwe fasha witinda kuko ntinda nawera nagutera kinyuma rwose live ariko nta kibazo ntago bakobwa rwose ngiye babakeneye. Reka mbashimire mwese mudukurikira kuri bucece mu gace TV show nkuko mubireba akanya twa turi kumwe n'umuntu udasanzwe abantu benshi mwagiye mumubona ku mbuga nkoranyambaga baravuga ati ibi ni ibiki ese ishyano ricitse umurizo uyu munsi namubazaniye mu kiganiro meruka gukora cyangwa se ikijyanye meruka gukora nababwiye ko nzabazanira uwo bita shitani mwabonye ayisha ikijyanye nabagejejeho ukuntu byagenze ayisha ni umuntu nababwiye ubuzima bwe uretse ko mfite part 2 yabyo nayo nzabibage zaho bidatinze uyu rero bakaba bamwita shitani reka mwakire kuri zino mikoro za bucece mu gace TV show shitani tuguhaye ikaze ya murakoze dumba you're so beautiful you're so beautiful nabizi ko nta wundi nkawe arafike zangu wanafurahiku tuona mi na wewe tuko pamoja yewe dumba wanje ndumva umushukwe fasha witinda kuko ntinda nawera ariko ubundi dumba mukunda mu kigero kingana iki dumba mukunda ku rwego rwo hejuru cyane ko nagiye ntangaza ko namukunze ku by'ibintu namukundiye so cyane cyo afite amaribori afite ibinwa byiza afite n'ibyiso byiza burya afite no mu ntege heza afite mu nda heza afite hano mu gatuza heza mani afite umubiri worohereye rwose utemba amaribori utemba amazi afite umubiri rwose urimo amavangingo pe ntago na hanyuma abantu bamfashe bahita banyarukira muri comment batwandikire baduhe ibitekerezo ngo dumba afite amaribori gafite iminwa myiza afite mu gatuza heza hanyuma ubundi amazina yawe witwa nde ni bwa mbere ugeze kuri mikoro za bucece mu gace TV show amazina yanjye yasanzwe na Kizimana Joseph ariko nkaba nitwa Satani Kayusi Satani Satani Kayusi hari akaririmba abantu bakuza ariko banze ukabacishizeho kugira ngo babanze bumve uwo ari we okay it's good Satani kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabya yaso Satani we wa musenzi reka nkubunuze Satani we ungenda uhari byinshi nageraho mvaho utazibe shukiyongoza nyaguhamba nukanize gucumura rifutanye kutwana bizo shuhe please man urakoze cyane ugira bakaba mwita Satani ariko abantu benshi bakaba bazi kuri n'umutinganyi ibi bintu by'ubutinganyi byaje bite so bino bintu by'ubutinganyi byaje nkuko nawe byaje gusa sindi umutinganyi nese simbona nawe umuntu yagucabiranye ega nawe ndabona ufite akabiri kazima ariko si ngombwa kubabyiraho byaturutse cyane ko ari ibanga ryanjye ariko ni uku nanjye nisanze nanjye wankwakwanye yego kuwe nagucukura rwose amazi akaza nega ubungu bakigeze abuna ubungu bwo nako bakigizweho ngo ngira ama nakugira nuko wakugira mu bagabo ukazaje barongora ukazaje barongora rwose mu gutwi no mukanwa mugaterana indimi mukaterana zatirirangano hose ariko nyene ngiye nakubeshe nta kintu kizaza cyangiriza urukundo kwa nyina dumba nta muntu umushobora kunkura muri dumba niwe wafata inzembe cyangwa ugafata umuhoro ugatema cyangwa ukambamba cyangwa ukanwika cyane bavuga ngo uriya mutinganyi ngo bazamurasa ngo bazamutwikira ngo mu mashara ngo bamurasire ku ipoto mani ryari se mwabikoze ryari none se dumba mwari mwahura n'umutsi umwe kugira ngo wumve ko mukundana cyangwa ukubivuga gucya ku mbuga nkoranyambaga nta nubwo akuzi hari uburyo mwari mwahuramo dumba aranze bihagije nubwo tutarahura ariko duhurira mu nzozi
tukanyuzaho rwose tukinyese wowe nawe se eh turahura bya nyabyo rwose ndakamukubitira rwose akanyurwa nange nkanyurwa kabisa ariko ikingenzi nuko yenda kuva muri Amerika akazana ingenzi nzajya kumwakira kandi kindi so mfite impeta nzamwakiriza mfite nururabyo nzamuha so turimo ndugutegura n'igikwe just tuvugana turavugana rwose dumba turabonana rwose video record tuba turi kumwe so nta chatuma rero ntakunda dumba kabisa bakunze babucece mu gace ibi bintu nango byoroshye naye babwiye mugira ngo ndabeshye nabo gati nzabazanira satani kuri zino mikoro kuri zino kamera mwabibonye ko turi kumwe nawe ndagira ngo nge nkomeze mwibarize ibibazo namwe murabimubaza muri comment iyo ubona umugabo ukamugira santima uba wumva nta kibazo ufite so ngiye kubwanje ntago nagira ikibazo cyane ko nange umushukwe buryo uba wanyishyo yo ngombwa wakwica suka hugira ku mugabo abagore barahari beza abakobwa barahari muri no mujyi kuki utagira santima abakobwa to wapi abakobwa wapi abakobwa ntago ngiye bantira santima mbona abakobwa rwose bari babishye bameze nk'ikibazo rwose baba bameze nk'umuravumba kuri ngiye rwose ngo wowe ubikora uragiyoherwa ku mugabo ego ko iyo ndi kugutera kinyuma rwose uri umugabo biranshimisha cyane kuko mba numva rwose yisari yanjye nk'ubu wewe mbambona nawe umuntu yagucabiranya njewe umuntu yagucabiranya rwose nakagutera nkemera nka kinyuma dumba nakwemera nka kinyuma dumba rwose nkagutera kinyuma rwose live ariko nta kibazo ntago bakobwa rwose njewe babakeneye ndabona abo wambaye agakanzu keza wambaye udukweto nk'utw'abakobwa udusatsi wambaye amashanete ana ko ndakiyerega ninge mutinganyiro harwa unagezweho ni nange mukire w'umutinganyiro ugezweho ubu uyu genda mu muhanda uhura n'abantu kwa ngo dore satani wa mutinganye ntapfunwe ugira nta kibazo cyangwa cyangwa ikimwaro cyo kumva kuri kugenda muri societe hari izina ribe wanditse so no kuvuga ngo buri muntu wese agira uko abyumva n'uko abitekereza so buryo wanze kuvuga heze mu ndya nyina just tuvugana ntago mbafite icyo nitayo yo kugenda kuko ngemba nihugiye ngi ubwanje yewe akabona nakanye ntakabona ntako mbatira burya buri wese abagomba kumenya ibye mane ibitari byawe urabireka bikagenda kandi sibyo icyo turabona ubundi kirekwa no kuramba sibyo bishatse kuvuga ngo sibyo nta mpamvu yo kwita mu defile nta mwambaro reba hasi sibyo wireba bitakureba reba hasi none se nimba ndi umutinganyi kiti cyanye naga n'umutinganyi wanyu nibikubabaza uzaje kwa makuza kwiyahura nimwe niwe nimwe mbwira muzaje mwe ibyo nimuzaje mumbona ndi kugenda muzaje mvuga ati satani pula po musaza peace naje ngukubite bisi mu last hanyuma njeyo ndagira ngo abantu badukurikiye ubahishusho yo mu cyumba uri kumwe n'umugabo mugenzi wawe mumajije kwiyambura imyenda mugiye muri kirya gikorwa ishusho ibihari ni iyi uba wumva uri tayari kwakira igikorwa kigiye ko haba muri abagabo babiri umva icyambere ndabanza nka musoma twagira mu cyumba nkamukuramo imyenda rwose mfite santima rwose ewana yabaye metero nk'eshanu rukumva none so uwo mama ugiye kubikora nawe nango nawe abafite santima nawe nango biba byageze nko kubikoza umushuko wa mwishyi rwose wenda kumuturiza rwose bikagenda gute ejo giriye ngombwa mitamugira rwose akamera nko yavutse abunda nko byati cyabugufisha ngaho mbanze nkubitire kumanga umva uko bimeze ubundi nakuna maneza nkaje inyuma ni nkatera byanyabye ukumva umeze neza nkumva ni byo byishimo bya mbere bikomeye ku isi ntare bana muzima bwanjye bro hari ibintu njya nkunda kumva uvuga mu ma interview ku binyamakuru bya bitandukanye ngo uyu ngo urabigira gucya ngo ngukana munyaza umugabo yanyara gute kandi ahantu uri kubikorera bitamusaba nabushobozi buhafite bwo kuba yazana amavangingo ubize ute se ko kutarabikora wazanye nkabigukorera suka bireba ndagira ngo nange bidusobanura abantu turi kure bari kutureba umukubitira jya byanyabyo nyine umukubitira hehe inyuma iyo namuhanye byena nibyo nkatera iyo ndi kumutera umva nkubwire iyo ndi kumutera namunogereje amazi ahita yizana ayo mazi aturukahe aturukanye mu kibuno nkadumba rwose burya amazi yaturuka mu ruharwa aturuka mu mutwe amazi yadumba aturuka mu mutwe kubera ko umutwe ni mwiza urabona kushashagirana urimo amazahabu urimo amavangingo urimo ubwenge urimo ubukungu neza uzabirebe nawe ucungire urebe uba aka kanya haje umukobwa hano akiyambura ubusa wamufata gute wamubona gute nge namufata nk'umusazi nta nubwo yanademara rwose ari igitsina gore sha ahubwo nahunga nkirukana ase ubwo ko abantu bajya bavuga ngo rimwe na rimwe abari turabashimiye cyane nk'uko twakomeje kuganira n'uwo bita shitani amajwi yaje kuvaho
ariko uyu muhungu twaraganiriye atubwira byinshi akora mu buzima bwe bwa buri munsi. Twageze naho tumusaba ko twe bwacu twamusengera niba ari ibintu bamuterereje bikamuvamo. Shitani yaravuze ati nta kibazo mu nsengere. Ariko shitani ni umuntu ki? Akomoka he? Yize he? Kuki ubundi yagiye muri ibi bintu? Shitani yakomeje kutuganiriza atubwira uburyo ki ibi bintu yabigiyemo. Yatubwiye ko ariko yavutse, atubwira ko ibi bintu abamo bimunyura kandi nta kibazo ajya ahuriramo nacyo. Twaranamubajije tutise shitani ibi bintu nibiguteranya n'abavandimwe cyangwa umuryango, sosiyete nyarwanda n'abandi bantu? Shitani ubwe ashize amanga yaratubwiye ati nta uzabinkuramo kandi ibyo nkora ndabikunze. Twaramubajije tuti ese kwambara ikanzu cyangwa utumini ufite amaguru y'abahungu, isura y'abahungu, kitoboza amatwi, amazuru n'ahandi, ntacyo bijya bikubangamiraho mu buzima bwawe bwa buri munsi? Uyu muhungu kuki yakoze bino bintu? Umwaka ushize guhera 2023 uno muhungu nibwo yinjiye ku mbuga nkoranyambaga. Abantu benshi ntango bari bamuzi, ariko uko agenda azamuka ajya ku binyamakuru bitandukanye niko barushaho kumumenya. Ubundi bimubajije neza neza akubwira ko yihebeye uwo bita Dumba. Mu binyamakuru byinshi akunda gukoreraho inkuru avuga ko Dumba ari we sheriwe, niwe yihebeye ngo kandi azamukunda paka kugeza aho Dumba agarukiye. Dumba abatamuzi neza neza muze kujya kuri YouTube musacinge mu izina Dumba, muraza kureba Dumba wariwe, nawe ni igitsina gabo. Ese ibi bintu sibyaba ari uburwayi? Ni gute umugabo areba undi mugabo neza neza akamubonamo ifoto y'umugore, akumva baryamana, akumva babana, akagira ibyiyumviro neza neza nk'ibyo umugabo agirira umugore? Ibi bintu kubera ko amajwi kuri kamera yavuyeho, tuzongera tumutumire kuri zino mikoro za bucece mu gace TV show abidusobanurire. Hanyuma nyuma y'ahangaha nzabazanira undi mukobwa ukina porno mu Rwanda. Reka mbashimire rero, mwari muri kumwe nanje ni bamwe Juma, naho ubutaha.